utariye neza ukiri muri isi wazarira he kuzimo nta mishinga ibayo ugasanga umwana umwana wawe arimo arashupararira iby'abaturanye bakumva akaga korona kabatetse neza kandi mama na papa bafite ubushobozi bwo kubatekera neza Rero ndakwakiriye iwacu urakoze cyane mama Charles ndishimye cyane kugera mu rugo iwawe yego nange ndakwishimiye nkuko rero nabigusabye ndagusabye kuzatwigisha guteka warahumwe ngo warira se tuzi yego hari ibintu uzi guteka ngo byahatari ndabizi sibyo cyane ko ari byo ugiye kutwigisha ko ntari bunicare ntabwo ndi bwemere kunyakira turi buze kuza kurya kubyo tugiye guteka yego Akibazo tugende wagiye tujya kubitegura tubitegure Koko nemaze kwibabwira rero yuko bashaje natwemereye guteka Abantu benshi tumaze n'isi murana wabo bakambwira ko kudarwa guteka kudarwa guteka None ikiganiro cy'ambere nyuma yuko abantu bansabye guteka ngikoranye na mama Shamene Ubu ni nge ugiye kubateka Ni wowe ugiye kudutekera Sasa tujya kuri mama Shamene yambwiye ko hari recette afite agiye kutwigisha guteka ndabameze gutya ndi kumubaza ngo hagiye kujya mu iki Ego Nacyo nacyo ndi kubaza mbese ngiye kubarebera hanyuma muze kuza kutubwira turebe yuko mama Shamene ndetse kumubona arimo kwigisha musengero uretse kumubona arimo kutwigisha ijambo ry'Imana no guteka birimo arabizi aha panze ko hatwika wowe tujya kukubona noneho mbere yuko ngira ibindi bintu mvuga nkanabikoraho nkabyanduza ngiye kubanza gukaraba intoki undi umuntu agiye kwegera ikintu bita ibyo kurya agomba gukaraba mu ntoki n'isabune yego kurya intoki zawe ziba zisa neza yego twagiye rero kambe ninywera agafanta naho bundi ntago tubwiriza gusa turanateka njyewe mfite iyi seriviyete niyo njya nkoresha ariko umuntu ashobora no gukoresha indi seri akandi gatambaro gapfa kuba gafite isuku yeee gapfa kuba reka mpagarare hano gapfa kuba gafite isuku ushobora gukaraba ukihanagura ikintu rero ushaka guteka sinzi nimba warumvise ukuntu nkunda kuvuga ngo sipesiyali uri imana ijya kunyondora nicyo kintu yabanje kunyondoza akaba basore noneho yabanje sipesiyali sipesiyali y'intuza y'ifiriti n'amagi ayo nyuma ngashyira hejuru ka ketchup ariko uko ngenda ibintu bizamuka ngenda ntera imbere ari nako ngenda menya n'ibindi ntazi ubu iyo mwanya ndashaka kubatekera spéciale ya magi ego arimo sosiso mwazibonye sosiso hanyuma ndifashisha iki njyewe bitewe n'uko urabizi ngese ndi umumama w'abana batanu ntabwo ndya utuntu duke kandi sindya njyenyine ubwo rero ndakora spéciale ya magi atanu n'amanyarwanda ariko wowe ubishatse wafata n'amapondezi unabishatse wabivanga kubera ekonomi kugira ngo kandi k'akanyarwanda kazanemo umuhondo rwose ushobora gufata amagi nk'atatu y'amapondezi warangiza ugashyiramo abiri y'amanyarwanda bitewe n'umureti ushaka guteka uko ungana kuko amagi y'amanyarwanda arahenda yego hanyuma njye nakoresheje amanyarwanda ikindi ukora iyo uvuye iyo urabona amagi ahantu aturuka hari n'igihe haba hariho amatotoro deja aturuka mu mwanda nk'ubu umaze gukaraba nkahita nyafata adateguye biba ari bibi urabanza ukanayoza murabibona mwese ko afite isuku rwose yego
hanyuma ikindi ngomba kuba afite ni pavuro ndaza kubereka uburyo nyikatamo ikindi mba afite ni igitunguru kimwe ikindi mba afite ni urunyanya ubwo nta nubwo nduteka rwose hanyuma ikindi nuko nakamagi kandi nabwo aya magi ntabwo kose ngashyiramo nakamwe ntabwo gashirira oya nuko uvuga udafite magi wakoresha n'umuntu yego wakoresha n'umuntu hanyuma akandi karongo shyiramo kubera yuko ngakunda ni black pepper ndagashyiramo nako ni ibingiye kwifashisha mu kuza gutegura uyu mureti wa special yego ndabago kumeze yego inganze nini bagiye kubabwira dukene turakenera n'umuntu hanyuma ibindi bikoresho bikenewe urabyumva no gufata akantu asorori ko gukubitiramo amagi icyuma byo birumvikana hanyuma ikindi ni ipanu yego ipanu nayo igira uruhare mu kuba wateka kuko byose narabipimye umfite amapanu hatatu wari hari kugerageza guteka ku ipanu no guteka ku isafuri hari ipanu ushyiraho kubera uburyo ikozemo wawe uhindura ugafata noneho iyo ngikana gusaba guteka amavuta menshi iyi panu rero narayiguze kubera ko ni panu nziza idashobora no gushiririza cyamo n'utuvuta duke cyane yego ibyo hanyuma ikindi iyi panu iyo uyifite wirinda ibirushe bimwe bibyuma ugakoresha iyi ikirushe iki ni plastiki noneho iyo ukoresheje icyuma igakoroboka isigara iteka bigafata umureti ntuze neza rero niyo mpamvu akakara ikindi turi bukenere aka gasutasi dukenere n'aka kajiko gatoya ndaza kubabwira impamvu yabo turi bukenere ni kanya dukenere n'akayiko gato ko biri kose kugira ngo tuze kudahisha iyi black pepper yego ubwo rero muri make twatangiye ikintu tugiye guheraho cya mbere ni igitunguru ariko naho wahera ku runyanya nta kintu bitwaye mbese urubuga urwego rwose pfa kuba ari ibyo ugiye gukata n'ubundi yego mashara we igitunguru cyo kugikata ntabwo kikurya mu maso yewe we ahubwo urabinyibukije ariko sinzi ukuntu bambwiye nabyibagiwe ngo banza guca umutwe w'igitunguru ukawushyira hano ku gutwi biriya bintu nibyo iyo wabyishyizemo birakora utabyishyiramo ntibikora hari n'ukuri njye ngifata njyewe ndi nzi ko njye ndi bugikate nkabanza nkagishyira muri firigo kikamera nk'aho uko biri kose murabona ko ni igitunguru kandi gifite isuku hanyuma rero kugikata ntabwo ari ugupfa gukata uko ukata njyewe ndakata ibyanjye kuko burya buri wese agira ibyo akunda njyewe ngenda nkata mu viringo nkakata dutoya yego sinzi nimba abantu bari kundeba wenda nakoresheje imvugo yabagora mu gukata mu buryo bw'iki bw'ikizeru hanyuma ugakata dutoya ntabwo ubihereza ntuza epese ya nini oya oke dutoya urabona bitewe n'uburyo nshaka kuza kuba kameze ku ipanu yego hano ubwo urebye umumaro wa bino si umumaro w'igitunguru gusa niyo ukarambitsemo uhita ubona ko gafite intuzi igaragara neza utu rero turahagije mbese bari kugira ngo ugiteke yego kize kuza kuryoha ariko gikore nasa neza mbabu navuga ngo ni akamoderi kakaba gafite akantu erega n'ibiryo ureba ukuntu biba bisa byonyine utarabirya gusa neza no guhumura cyane yego ubu bitunguru birarangiye hanyuma turafata urunyanya urunyanya narwo ni ukurukata nk'uko nakase hano yego narwo ni ukurukata narwo ni ukurukata ikizeru nako duto ni ukurukata mu viringo abatubayezira mu viringo murabona yego ko hari uburyo ndi budu
dekore ku ipano ha ko gitangiye kongera kuyo kuna speciale tugiye kwirigera ari gutangira ngo niho atangira ngo niyo natangiye baba we umunsi imana ya Isiraheli yambiraga ngo ndakondoye sha naruhukiye kuri speciale oya eh amagi ni firiti nyuma nkajya ndenzaho kantu za ketchup buri gihe ayewe warabantu rabirya koko narabiye kurya mu bantu bafite amafembe y'amaspeciale amoko yose ayo shoboye dore ngutu urabona ukuntu dukase utu turahagije pe hanyuma rero ibi bintu mbibutse ko nabanje kubyoza yego yego atazagira umuntu biteka bitara kuko muri firigo yanjye ntago njya mbikamo ibintu ntogeje ndabyoza kandi kindi simbika ibintu bijejeta amazi ufite serviette naguriye guhanagura ibintu kugira ngo bitajye amara amazi bikazana umwanda yego hanyuma iyi pavuro hayica umutwe kugira ngo ngere kucyo nshaka akuramo uyu mutima w'imbere hanyuma rero kugakata udaciye udupande kuko ari ukuntu ndi bukazengurutse yego ubona ko ndakata hako nkenera yego hanyuma rero nyine ubwo hari abantu babazi ko ngo turi abagore birirwa mu rusengero abantu bo mwirirwa muvugiriza gusa ariko ibijyanye n'igikoni ati buri wowe ubona ari kuvugiriza hari wagerewe ntazi guteka ibyo ni ikosa ndetse abashare abantu benshi ntibari oya barahari Njye hari n'abakire bajyaga bangaburira ibiryo bibishye kandi bafite ubushobozi afite ibintu byose mu rugo rwe bira bintu ariko ni bibi ntakigenda okay wakabonye oh wow reka akakara hagije yego noneho reba kabonye hari ukuntu ndi bugashyire ku ipanu siko nanjye kuza kureba ukuntu kare muze kuza kuba kabije ku ipanu hanyuma hano ndaza gukoresha sosiso imwe kuko irahagije yego hanyuma mu kuyikoresha ndaca hano hejuru hayo gutya ceno hasi gutya sosiso mujye mugurira ahantu ziba zitarengeje igihe yego shyashya zitanashaka nazo rero do style ni byose ni cyangwa byose mbese ni style ni cyangwa nyine ni cyangwa mbese ni cyangwa cyangwa mu mashanga njya hanyuma ugakata duto duto kabisa ikizero kugira ngo uze kudukoresha nimba avuga ngo ni modeli tugomba kuba kuburyo n'ibiryo byawe biza kuza kuba bifite ukuntu bisa ubutaha nzana bigisha ukuntu izi sosiso uyiteka na karoti ugashyiramo udushyimbo ukabyumutsa ntubishyiremo amazi ukarisha umuceri cyangwa n'ikindi ushaka umva wow Nesa mashale kutekwa byi mama mashale wabyigiye. Guteka. Ubundi hari ibintu bivuka mu maraso y'umuntu. Nk'ubu nge hari ibintu nzi guteka ntigeze nkopera ahantu. Nicara nk'imagine ibintu kandi bigahura. Hanyuma ikindi. Ikindi nuko izi mboga nkoranyambaga. Hari ibintu nazimenyeyeho. Ariko guteka nyirize naho nabimenyeye. Ngiye nakoze akazi ko mu rugo. Kera mu buhamya mwarabyumvise. Hanyuma rero nakoreye abantu batari bantaza gatoki bantaza gatoki n'abameze bate n'abantu barya ruko igitoki cyahiye nyine bakajya kugurisha urwaho nakoreye nabaye mu ngo tumva nabaye mu ngo rwose izi ntuza nazo zirahagije pe urabibona nimba bari kubibona neza utu izi utuku ukuntu dukase kinge kinge kureho yego kitakwicira na stream yego cyangwa cyanjye kidapfa cyangwa cyawe kidapfa noneho ni aka kantu nakazana iki dore iyi magi magi iyo yivunguye ugashyira mu magi ubwo urumva n'ibintu narebye nkabibona yego iza mu dutirimwe ariko iyo ugashyize ku ruhande nkaha kugasutase aha hari ukuntu ukoresha akajiko hanyuma ukayidivizamo par de azumbwire cyane par de kuyigabanyamo kabiri yego abashaka
dore urabona uko kuntu nukugira ngo udutirimwe ugashyiraho utuzi eh duki okay kandi ututuzi mu magi angana kuriya nta kintu biri botware okay hari uko nashyiragamo magi hanyuma ugasanga nashyize mu mureta ariko hakazamo bya bitirimwe wana ryo kumvura iki harimo iki yego nigama yende avuga nta wazajya mbikora gutyo kandi umuzi ubona bivuyemo cyabidore ahubwo byamaze kuvamo okay yego hanyuma sasa tujye gufata ya magi ubundi ya magi utayizeye ufata utuntu tubiri yego ukamenera ko kantu ko ku ruhande ukareba kuko igi umenye igi ugasangarira pfuye umenye igi ugasangarira pfuye kandi wamaze gukora isuka mu yandi yego umenye igi ugasangarira pfuye waba ufite ikibazo wa andi yose ahita umena yego ubundi byiza wenda ko ngako n'abantu ushaka gusanga arimo n'abantu batari bakazi ushaka no kwipimira nawe ubwo na mbere yuko yamena yego urabizi gukora kuno muri apimira mu kirahure mu kirahure cyangwa mu mazi mu gihe mbere runaka yego sibya ko ahantu mba nayaguza ya oh shan tunyarwanda tumeze neza kuko rano muhondo umva nkubwire igere gere nyarwanda oh ya ni kuri tete nubwo ari ryo umuntu wavuye kuri tekeri nkanje ariko riba riki takaye bwe bwo ni cyo washobye ama tari bwe mu bibazo je nayo eh ubwo ikibazo cyitwa tekeri eh bitekeri hari igitekeri hakaba nibitekeri mbese hanyuma reka dukora yangaya arahagije hanyuma ikindi ugafata agakanya oya bya tubaze ko mbwango na abantu bavuye kuki naba yuvuga mu bibazo oya kana tekeri haka ndikambe hanyuma uko biri kose yanoze hanyuma nari gushyira mu munyu ariko ku bantu babizi barabizi ko majyo bwaye yego iri mu munyu uyu rero urahagije akagace ubu mpise sukamo magi uko kuno bigendeje nta gatirimwe ushobora gusangamo ukongera none ndi gukunda kuno ari umuhondo ari mwishi cyane yego mbese akanga kari ko sitegeko kabra ka pepa ntabwo ushyira mutwishi nakantu gake aka rwose kaba gahagije hanyuma nako kavanga gutya ariko hari ibintu buri ubuzima bugakomeza rwose nuko nkakunda mu biryo byinshi ariko ushobora kutakabona bigakomeza rwose mbese ntabwo ari ngombwa ntabwo ari itegeko kuburyo umuntu utagafite yabura amahoro yego okay ubu rero ikintu tugiye gukora ni uguteka tugiye guteka hanyuma rero urabona ngiye guhita nyine inteka ni ya pano nshyizeho hanyuma ngafungura umuriro kandi nanawufungura nkawugabanya donc tekera ku kariro karinganiye umuriro uringaniye yego hanyuma nkarindira ko yumuka yamara kumuka nkashyiramo amavuta ariko make kuko iyi pano ntabwo igombera amavuta menshi pe kandi n'amavuta menshi kera najyaga mbabwira abantu ngo murambaze iki mujye murekanirire nibwo ntangiye kuyarya ubu rero abayuzuzaga niko ariko ja mbese iyo muganga abwira ngo ndikubura amavuta mu mubiri kandi mana ariko ubu muganga ntabwo yakirirwa nabimbwira kuko arahagije nkoresheje agapfundikizo ariko nta kintu bitwaye ushatse wakoresha akajiko ubundi kijiko urabona ko ari dutonyanga n'utuntu duke njya umuntu wese teka amavuta makeya ewa ndamwishimira ego ko amavuta kuko nyine kera narababwiraga nti nimahava ariko sha ariko rero ibyo nababwiraga ni ukuri naguraga agakoroba nkakarya gatatu bumva nendaga kubura amavuta mu mubiri oya mbara umwe maze kuyabona uko byagenze aho nayaboneye ifiriti nawe urabyumva ifiriti sipesiyare ivuta ndikwimajina nko kumeza byaga biteguye ifiriti inyama kandi byose bikaranze bya nyabyo ya sosi birimo amavuta agaragara rirembo
urazizi abantu batenga isosi meze gutyo ariko kuhera ngiye natekeraga bamabuja ntago nigeze nteka ibyo kandi batari abantu ba eh bari aba VIP ntago nakubwiye ko batari bantaza gatoki ambom naza gatoki rwo ngugo ikintu ngiye gukora ngiye kubanza hano ngiye kubanzamo ya povro yego wow cyo yego kano ngerengabanye ngewe nzi guhimba ibintu byo guteka none se hano uzanyereka umuntu uzanyereka iki ni cyangwa cyanje uzi iki cyangwa ari cyawe nange ntacyo ndateka oya n'abantu bateka uzabaze ku iki cyangwa iki cyangwa ngenda kumenyesha ko nkimenyeye muri iyi yego hanyuma rero intoki zanje murabizi ko zikarabye zifite huzu zifite huzu yego isuka ukagenda utushyiramo kugira ngo tuze dusa neza ubunagabanyije umuriro cyane buryo umuriro mwinshi ntago ari mwiza utuma ibiryo bidashya ahubwo birababuka birababuka wiki yego hanyuma uko nguko hanyuma ibindi byo rwose nta protocole zirenze oya nizo ni protocole turi kubona ukuntu ibyo bintu biryoshye yego wow Oya bunda ari ibintu ako se harya ubu babasha ariko ariko njye kugusubiza inyuma ubaye nkuri njye kuvuga nkarya abagabo baba ari bo bareba hehe mu byukuri ariko uribaza ko kare mu byutse nkaka nko mu gitondo nako nakakano taka nako naro nako kagocika ari nanjye nya sharo none se baba bareba none se ubukokoro tubugishije ukuri ibyo bambarisa mbaro ndebere ibyutse nka mu gitondo ndeba nkaka kantu kabyukiye uka kabyukira umugore wawe yagushyize kandi mero urabona atabatwika dare dare oya ndibonda kura nko ku hari umukunzi wawe uri hano urimo gukora ariko sha muhe mu nzira mwaba ro niyo mpamva abagore bajye bambabarira bakanyurire ngo nta rugo mfite ndabigisha bajye baza mbere kukuntu bakwiye gufata neza abagabo babo ibi bintu mba nkoza n'icyaha hanyuma n'abagabo nabo bajye batangarasi yitubutse abagore babo nuko bateka umuntu agusigira intuzi intoryi ngo uteke inyama ngaho noneho nibazane wenda sinzi nimba abantu bari kubibona birasa neza muri bo bari kubibona cyangwa noneho urabona ubu sinabikoze neza cyane kubera no gutinya kamera kubera kubikorera kuri kamera mama shanje ntabwo utinya kamera ntabwo kamera iba yoroshye ibintu muri make urumva nibwo bwa mbere ku butaha nzaba nanakamiritse yego noneho ibi bintu si ngombwa ngo bishye cyane pe ahubwo hano bigeze aha gutya ukazana wa mureti birasa neza pe kandi birabifite isuku birabimeze neza ha sha umugabo rwose udafite code mu mutwe wa mu byukirije ha aka kantu ubwo hari ikintu yavuga yataha narasi yihagije yego kereke afite ibindi ikibindi kibazo cy'uburwayi shara abantu baba barwaye ariho ariho abantu babikorera ngo n'ubundi byose n'ese wagiye gushaka ibindi ubutabizi ego amana we sha nari umukene ariko utwo nari nzi waratubyaza gusa ariko twagombaga kumaza iminsi Niyo mpamvu nawe waharambye mwana wanjye ngo mwana we ujye mutubona gutya ashaho ayuwe umwana ngo yabonye nyina ashaje ngo aramwitegereza atariko papa umwana wakoye mama zapfuye ubusa kuko yarabonye ashaje kuko yarabonye ashaje yo ariko yirengagiza ko nawe yari inkumi y'amabere yo yego none rero mama shaje ni wowe n'ubundi ubu ngubu nta musa kubona ibyo niba byo gusanze ni wowe kubyivugira uri cyuki amina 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 ariko reka nkubwire ikindi kintu hari abantu bagira imitima mibi nk'iya gaze ubone gaze ushobora kujya gukora ukabona ngo mya ehe sizima nina kubabarire ubu mutima warundaye yuko itite ko turi imbere ya kamera ko turi imbere ya kamera uzi ko biba ku hari imitima warundaye ni byiza kwegura hano mu mpande ukagira utya uragira imitima mibi nk'iya gaze ariko bikurura urabona ndibaza umutima mu ukuntu ubute urabona hari ukuntu ugenda wegura gake wow ugenda winjiramo
ibi biryo ndabakomeje abantu mutari hafa hanga wow roza hagiye kubirya wenyine hanyuma rero nimubona dufite amavuta nabwo ari umwuka wera yonyine ibintu birava birava birahu sabe namuhaye ikiganiro namubwiye amavuta y'ibirayisha yavanze nayo umwuka wera ubwo yone ayibirayi navugaga naya ibintu kabirya ukabirya utabiro utabyibye ukabirya uta escrotse escro bandi ukabirya mbese bivuye mu biganza by'Imana hanyuma bigeta bijya mu mu mubiri wakugira kiyo wicaye nka nyuma mama Charle wicaye nyine nka nyuma cyane mu rugo wawe utekanye ako na ko babibonye yuko tutaje gutekera iwanje igifondo cyanjye abantu igikoni ni icya mama Charle official ntibaze no kuza kubyitiranya wabonye ubu gutya iyo umureto ugira gutyo ukumva hasi urakata gitumenya ngo ibintu ni fresh abagabo mwe aha mese ubikubwira abagabo niba bagomba kuza oya nyine nibwo tubuntu ibi bintu bibi ariko sinubu nabase naba kubufite umugabo nabana wa nabana bawe nabana na ubwawe nanjye wowe wicaye hano hanze njye wera gari wicaye hari hanze uri ufite aka nyuma ya bariko kuri bariko sha nagafanta nagafanta sabonye iki kirahure nakibonye ndikumva nakipfira kubera kunda kubera ku mukenshemeshe nkundi birahure cyane cyane rero ibingi ngo akinyima ahubwo nazakikugurira ibingi bindi byiza ndabikunda yego noneho rero ubu natangiye kubyumva ko munsi hahiye murabibona ubwo rero dore ikintu ngiye gukora ni gutya sibyo namara kugira gutya hahita ngira gutya kugira ngo no hejuru hagire gute hashye ubundi hagahira rimwe rero ntihabwo gutwika hanyuma murabona hahandi uko hameze ubu n'urundi ruhande rugomba gushya noneho kugira ngo hadasigaramo amagi buriya nzira na amagi mabisi idiridahiye yewe bamumureti oya uyu muryango no mbashaka ko bishya yego byo gukanyara cyane idiridahiye n'ubwo burari bari ryiza ntacyo vitamine nzazikura ahandi njyewe nta nubwo nabikurira rega nagiye hano muri hoteli urumva nakoreraga ibiganiro mbaka spesiyali banza niyo ari amagi ntiyokoye we intereka da basubira bajya kubiteka umureti ariko uraryoshye wowe njye ndi kuguma nkurebesha ndangije ijisho rimwe reba nshure ahantu ndi bubacure haranje hashye katwongere turebe abari inyuma nibo bambabaje dore noneho kugira ngo hano ubu ni hasi ariko iyo bibaye gutya nibwo haboneka akamoderi keza ibyo wakase kugira ngo wawe muri make dore ndabona ya pavuro byaki urabona ya pavuro ngiyi twadusosiso n'ibiki hanyuma ubumvi reka nze mbumvire ukuntu umureti umeze no spesiyali imeze seriyezima birahumura neza ndagutegurira hanyuma nyine ubumvi ngiye kubumva muhumure ndabwiza ukuri mama Charle yadutunguye hanyuma ahinga nze nguhe na keyasha ugomba kurukata nakubwira njyewe iby'abagabo kamutwantu mwese ngo nk'ibyo bintu uba ugaruye ibaze ariko nyine keza keyasha bikwiriye abagabo amakeya yawe ubonye arata kugira ngo ujombe ubwo urumva ufite n'umutware ukagenda ujomba aho umutamika uti bebi natetse neza bebe natetse neza agahita akubwira ngo yo ako shaka watamika umuntu ufite uruhara ntiyishime ubu uri kumusubiza ibusore rwose umva mwa babyeyi nyamara ibintu tuba turi kubivuga nk'imikino ariko ntabwo ari blaga abantu bakwiriye kubimenya oke mama Charle merci beaucoup reka ntitumutubona nkatiye
c'est bon. Sérieusement. Agasera karakoriya arimo duki. Ni gakeya, akunyu gakeya, nyine bifite gu. Wow, yego. Kandi bitari kubeshya pe, muzabigera, muzabikora nk'uko ngo kuma amashara ne yabikoze. Abantu bari hari nyumukuru bari kunde, bababonye. ukarya ibintu bibishye ufite ubushobozi bwo kugura ibi bintu byose yego ugasanga umwana umwana wawe arimo arashupararira iby'abaturanye yego bakumva akaga korona kabatetse neza kandi mama na papa bafite ubushobozi bwo kubatekera neza yego hanyuma umuntu akumva ko binagomba kuzabiryagiye muri hotel yasohokanwe n'umuntu cyangwa akajya ngo nibo babiteka gusa abaye atanabizi ababyeyi ahanini tubura umwanya ariko hari igihe ugira umwanya yego genda nyaruka kuri izi mbuga nkoranyambaga ujye kwa Roza ujye n'ahandi hose bazi guteka yego ku buryo uhindurira abana ibyo kurya uhindurira umugabo mukarya nimba hari ikintu cyiza kibaho mukurya neza nibyo hahobwo umuntu ntagafata ibivange akabigerekeranya urumva n'urushyi ibishyimbo bingana gutya kuwa mbere kwa kangahe kwa gatatu hanyuma mu gitondo imigati n'amandazi kandi ufite ubushobozi bwo kugura agatray kamagi ugategurira abo mu rugo rwawe ibiryo byiza abantu bajye bamenya kurya neza kuko ni ibintu byiza kandi bifite isuku nibyo yego hanyuma n'urwego urimo nushaka ubura umukene nawe umenye ukuntu nyine muri muri bwa gatoki ushyira mutuboga yego umuburi wese ku rwego rwe nibyo akwiye kurya neza yego yego niba ari naka wa mugari niba ari nagatoki ugashyira mu tuboga yaje baza banabirebe ko umuntu abona mega zo kuza kureba ati nano mama Charlene amakuru ye nayahera ko duheruka yerekana amabono ubungubu noneho bimeze bite iyo nkuru ibyo bintu utwo tume gupfushije ubusa wari kutujya ugakurezo ukuntu wagatekeye wagatetse kawunga yego yo mu buryo bugeze muri butanu abantu kabahindurira nta mwana urako mama bira bikawunga byawe ntabyo turya yego impamvu babikubwira urabijandika ubutaha nzabigisha guteka kawunga udushyire muri bayivuga gute muki muri furu iyo ngiyo aluminium ese mbivuze neza banatinye arabara bakoboye babaribuze aho bwira ati babashare ati byo rusuka babivuga kakantu karashimishije ukuntu uyiteka idafashe icyoroshye ukayibikamo hariya ese yibabwire neza njyewe ntabwo numva muri karakara muri aluminium muri papier aluminium urumva uko igenda hashira umwanya igenda yiyegeranya noneho wayirya ukumva ni nk'uyu murete ariko iyo wagitetse kigakanura amaso ku isahani hari igihe ujya kuyitegura ugasanga inyuma ni nk'uruhu ariko ipfunyitse hariya ubutaha tuzabibakorera ntabwo mbizi nimba nakigisha Roza guteka none se unyigishije gukati no pavuro ko njye ntabyo nari nzi ikindi abantu bagomba kumenya ufite uburyo uzimwa ibintu ibyo ariko bwa buryo bwawe ubuvanze n'ubwa ntuza nahita ku byo nari nzi bitanu nahita amenya icumi ku bwawe hanyuma nkajya sibyo ukavangira abantu mama Charlene ndakwishimiye cyane kandi ndanagushimiye cyane ese wowe kutumvise nawe uraza kumva mukanjye kwereka yanjye sinumve bireza ko usanzwe ari recette yawe hari igihe ushobora gushuka ukashyizemo nk'umunyu mwinshi utabizi ndakurahiye uramba ndi ku gipimo uzi ko wabipimye neza neza bazi ko nta n'umunyu washyizemo nagana kamaga ikari gakeya uri kumva c'est bon sérieusement biraryoshye muzabigera tuvugisha ukuri tuvugisha ukuri uriya muntu abiriyeho byagenda bitabashaje
ubundi ndabona ngomba ko wajya ngo nshaka kugushyira mbanza zambwe ndamugwa wawe siko nyasha ucaho ubanga busaza wawe ako siyanye zibone ibyo biraryoshye kandi namwe muzabigerageze iwanyu ni ibyo mama Charlene arimo aravuga ushaka uri umukire ufite n'ibintu byose n'ukuri ariko kazanye ho rugaburira abantu bawe na none siko mu gitondo ese bamwe niringi twarikoresha mu gitondo akamubwira sa depa ibi ushaka kwikoresha mu gitondo ubundi ibi ni ibiryo bya mu gitondo ariko nk'ubu ngewe hari igihe ntaha cyane ko kurya kwanjye ku manywa nyine biba bitoroshye hari igihe nihagari inzara kanyica nkumva ngiye kurira kuko ari ibiryo uteka binyaruka havuga inerekana ikoraga special ibi ntibyakubyimbisha munde urya bino ukarya n'agapome nyine nk'abandi bana cyangwa mukanywa ka juice nyine yabara umuntu ugira peti hari abantu bagira peti kandi buryo umuntu ugira peti ni mwiza ushobora gufata uyu mu ibi ugashyira mu mugati kugira ngo urusheho kumva ko munda arakagiye habariya nk'umutware agiye nko ku kazi umutware hanyuma ugafata umugati ugashyiramo yego bibari sawa agenda yumva afite ameze sawa kandi umushyira mu bintu byinshi cyane bifite n'intungamubiri harimo imboga harimo inyama harimo n'amagi byoroshye cyane mu mashare wakoze cyane bari rw'umugisha namwe mwakoze umva nashaka nari gufite amatsiko rero bura ntugire ngo bura wajya gumbara kanze murefe rare nibyo mutazi ndabizi ngendoroshye nibyo tutazi imana yampaye impano y'ibintu byinshi kandi mbigira nkiri muto ndakubwiye ngo natangiye gukora akazi ko mu rugo afite imyaka 12 nateguraga amasorori menshi gukora za brete hari ahantu mubakire iyo baguraga inyama nkibagirwa kuzishyira muri firigo bakaza nimugoroba zikiraho bahitaga bambwira ngo ninjye kuzimena hanyuma bakanayankata ahubwo njye sinazimenaga ari umukene nahitaga mbishyira urumva bari abantu bafite firigo na konjeratera pana utu tuntu twacu twabana za gatoki wafite firigo ariko ntaza gatoki mbabashije ngubizane ntaza gatoki imana imbabarire ntabwo ndi ntaza gatoki mu izina rya Yesu bafataga ihene yose bakayishyira he muri firigo n'amafi muri konjerateri deje firigo yabagari ya maji fata yawurute z'abana ariko watangira ahantu heza niyo mpamvu nzi guteka ibintu byinshi kuko niba abantu isosi ukwayo n'inyama ukwayo byo kubivangavanga ntabwo babivangaga ibishyimbo ukwabyo bimwe dufata ibishyimbo bigahoberana n'imboga kandi nanjye byankukiyemo ni imboga z'ibyatsi ukwazo kuko sinagiga ibiryo bidafite imboga buri kantu kose ukwako ibyo bintu byo kumenya gutegura no guteka niho nabyigiye yego urumva ko ubuzima ubwo aribwo bwose tunyuramo nyagasani hari impamvu yabutunyurujejemo urumva aricyo byagutegureye nyine none se ubu bantu bari kubatekera iki cyane abigeze banambaza ngo ese mama nguzi wamenye wize hotereri nk'ubu ushobora kugutegurira salade ugasanga ntaho urayibona ahantu hose uzi yanjye yavuye mu bwonko bwanjye yego nge ndabishimiye wakoze cyane kuduha umwanya wawe wakoze kutwakira mu rugo rwawe heza cyane wakoze cyane kutwakira mu gikoni cyawe cyiza wakoze kudutekera ino special irimo sosiso namwe muzagerageze n'imboga iraryoshye pe iraryoshye cyane nuko twanze gukomeza kuri imbere ya kamera ngo tutabatera amapfa mu kanya tugiye kujya bari kutureba reka tubanze turebe uko tubige amba bari kutureba tubibaze twenyine batwica tugomba gusangira mama Charlene wakoze cyane imana iguhe umugisha reka tuze muze kuza kutubwira uko mwabibonye mwabonye mama Charlene abizi cyangwa ntabyeze njyewe wabiriyeho arabizi wowe wabirebesheje amaso wabonye neza wamuririye nabariye sibyo mwakoze cyane no kubana natwe nyagasani abarinde akomeze abanezeze akomeze abe mu byanyu byose akomeze mbese byose abigenze neza mwakoze cyane kubana natwe bye.